Shalom, shalom, umunsi mwiza, igitondo cyiza kuri twese. Uko tubyutse turanezererwa Imana, ikiturinze, ikibarinze, Imana ibaha umugisha. Tugarutse muri rya jambo rya mu gitondo ngo ritubere impamba y'umunsi. Wo kwirirwa nta jambo ry'Imana rigutwikiriye, riguherekeje, ugira ijambo ry'Imana ryakubera imbaraga muri uyu munsi. Haleluya! Ndavugana nawe rero ngo muri iki cyumweru twakomeje tuvuga Uwiteka yita ku bamukiranukira. Ese iyi minsi yose tunyuzemo urimo uragerageza gutekereza aho ukiranukira Imana, ngo urebe ibyo udakiranukira Imana, wongere usubire inyuma utekereze: ese ndi gukiranukira Imana? Ese ndi gukora ibinezeza Imana? Ese Imana iramutse ivuze abayinezeza, nanjye nagaragaramo? Cunga izamu ryawe, ongera witekerezeho. N'iki gitondo nongeye kukwibutsa gukiranukira Imana, niyo password yacu, bene data. Iyo twayikiranukiye, ibindi byose birananirwa, ibindi byose ntibyadushobora. Haleluya! Reka rero ngusomere Migani 3:33, aravuga ngo: "Umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha, ariko ubuturo bw'umukiranutsi ibuha umugisha." Ngo umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha. Ese wari uzi ko iyo twavuye mu gukora ibyaha, twemera ko abakiranutsi iduha umugisha? Ngo ariko umukiranutsi, abakiranutsi baha umugisha, mu gihe urugo rw'umunyabyaha ruvumwa, mu gihe urugo rw'umunyabyaha ruciraho iteka, mu gihe urugo rw'umunyabyaha rukuraho amaso, mu gihe urugo rw'umunyabyaha nta kirutwikiriye, mu gihe urugo rw'umunyabyaha zarwirengagiza, ariko urugo rw'umukiranutsi. Bene data, ndavugana nawe aho uri, yaba uri mu rugo, yaba uri mu kazi, ndenda kukwibutsa: iyo dukiranukiye Imana, urugo rwawe iruha umugisha, abana bawe baha umugisha. Iyo uvuga urugo rwawe, ni abana bawe, ni urugo rwawe, ni urushako rwawe, ni imirimo y'amaboko yawe ibaha umugisha. Ngo abakiranutsi baha umugisha, urugo rw'abakiranutsi ruha umugisha. Ni ukuri, reka nkubwize ukuri, reka wongere utekereze: iyo twakiranukiye Imana, hari umugisha duhabwa n'Uwiteka, hari umugisha tubonera mu gukiranukira Imana. Ntiwite ku batayikiranukira. Hari igihe tubona abatayikiranukira bari gutera imbere, hari igihe tubona abatayinezeza bari gutera imbere, ariko biriya ntibiramba, ariko biriya ntibigira garantie. Yewe, hari n'igihe bibwira yuko baciyemo, ariko ibyo ntabwo wabihagararaho. Ariko hari ikintu kimwe biri tubwiye ngo urugo rw'umunyabyaha, urugo rw'umunyabyaha ngo rubona umuvumo, Uwiteka araruvuma. Ikintu bita umuvumo ni ikintu utabonesha amaso, ni ikintu gishobora kutagaragara nonaha, ariko mu minsi izaza kikagaragara. Ariko nimba urugo rw'umunyabyaha ruvumwa, urugo rw'umukiranutsi ngo ruhabwe umugisha, urugo rw'umukiranutsi ruhabwa umugisha. Iyo tuvuga umugisha, ni ijambo ryagutse, umugisha ni ijambo ryagutse. Izaguha umugisha w'amahoro, izaguha umugisha w'ibitotsi, izaguha umugisha w'ubuzima buzira umuze, izaha umugisha amahoro mu rugo rwawe, amahoro mu rubyaro rwawe, igikundiro, ineza, ubuntu bw'Imana buzaguherekeza. Ariko ngo urugo rw'umukiranutsi, naje kukubwira muri iki gitondo, mwene data, urugo rwawe kurushaho gukiranukira Imana niko irushaho kurwitaho, urugo rwawe kurushaho gukiranukira Imana niko irushaho kurutwikira, niko irushaho kurugenderera, niko irushaho kurunezeza, niko irushaho kurwibuka. Ese urugo rwawe wakwibuka yuko Imana iruzi? Imana iraruzi, iraruzi nimba uyikiranukira. Ahubwo ngera usuzume: ese uracyakiranukira Imana? Ese ibyo uvuga ntibikiranuka? Ese inzira zawe ni iz'abakiranutsi? Ese mu kazi urakiranuka? Ese nta bintu ucisha ku ruhande bitarimo gukiranuka? Ese ntabyo wifindafindira? Ese ntawe wiremera ubucocero? Iyo tuyikiranukira, twemera ko itugenza muri byose, ikagendana natwe. Wemera kugendana nayo mu nzira zose, naho waba ubona ugiye gutsikira, emera uhagarane nayo. Ntabwo izakureka, ntizaguhana, ntizagusiga, izabana nawe kuko yita ku bayikiranukira. Haleluya! Imana yacu yita ku bayikiranukira, Imana yacu iha agaciro abayikiranukira. Ngo izaha umugisha urugo rw'umukiranutsi, ariko urw'umunyabyaha ruzavumwa, urw'umunyabyaha ruzahura n'ibyago, urw'umunyabyaha abana be bazahura n'ibibazo, abamukomokaho bazahungayika, abamukomokaho bazakubitika. Ariko umunyamahoro, umunyamahoro, umukiranutsi azaba umunyamahoro, umukiranutsi azahora abona amahoro. Turi muri cya cyumweru rero nakwibutsaga kivuga ngo Uwiteka yita kwa mukiranukira. Nawe ongera urebe izamu ryawe, ni umukiranukira arakwitaho, yita ku bamukiranukira, anezerwa abamukiranukira, afata igihe ku bamukiranukira, arinda abamukiranukira. Agendana n'abamukiranukira, anezerwa abamukiranukira. Ndavuga ngo rinda izamu ryawe ryo gukiranukira Imana, urugo rwawe ruzaba mu mugisha. Reka ngusengere. Data, mu izina rya Yesu, ndagushimye, muzamure icyubahiro. Iri ni ijambo ryawe wampaye gusangira n'ubwoko bwawe muri iki gitondo. Mwami, reka twongere tugendere mu nzira zawe, kubaho kwawe kudutwikire, ubuntu bwawe budutware, udutware, utujyane mu cyerekezo ushaka. Mwami, tugukiranukira uko bwije n'uko bukeye, kugira ngo mu mago yacu habe amahoro, habe umugisha, habe umunezero. Mwami, ngo kuko ijambo ryawe ritubwiye ngo umukiranutsi uzamuha umugisha, ariko umunyabyaha azavumwa. Natwe turavuga ngo uduhe kugukiranukira kugira ngo tube mu banyamugisha, tube mu bazaraga umugisha, mu bazasiga umugisha, mu bazaraga umugisha. Ubuntu bwawe n'imbabazi bikomeze bitware. Imana, ndagushima kuko uri Imana yacu ibihe byose. Ubane na buri wese aho ari, aho akorera, ubahe umugisha, ubahe guhaha no kuronka, ubiyegurire imitima yacu, tware imitima yacu, imitekerereze yacu, abana bacu turabaguhaye, ibyacu byose turabiguhaye. Ukomeze uturinde kandi utugirire neza. Icyubahiro tukigaruriye mu izina rya Yesu. Haleluya. Shalom, shalom. Imana ibahe umugisha, ukomeze utekereze. Imana yita ku bayikiranukira, nawe uko urushaho kuyikiranukira izivanga mu byawe, ntaho uzakorwa n'isoni, uzagendana nayo kandi izanezererwa, uzanezererwa kubana nayo kuko ntabwo igikoze isoni. Imana rero ibarinde, Imana ibahe umugisha, ikomeze ibakomereze intambwe zanyu mu kuyikiranukira. Urinde intambwe zawe, uzirinde kujya inyuma y'ubushake bw'Imana, urinde imitekerereze kujya inyuma y'ubushake bw'Imana, uyikiranukire mu kazi, uyikiranukire mu rugo, uyikiranukire mu bo mubana, uyikiranukire mu bakubona bose, uyiheshe icyubahiro, nayo izakwitaho. Shalom, shalom, umunsi mwiza. Imana ibahe guhaha no kuronka mu izina rya Yesu, amen.